Niba ushaka kureba ikintu kibabaje by'ukuri giteye agahinda, fata urugero nko kuri Trump. Atarasoza ano magambo ahise araswa amasasu ageze muri atatu yose nk'uko uyumvishe. Imbaga nyamwinshi yarije gukurikirana imbwirwaruhame ye muri kampeni yo kwiyamamaza yahise itungurwa cyane. Trump yarashwe ugutwi rye amasasu agera kuri atatu, rimwe niryo ryamufashe ku gutwi. Ariko nabwo impamvu atamufashe ni uko yari arimo ahindukira araranganya amaso hirya no hino. Byasaga nk'aho babariye mu gahanga neza, kuko uwamurashe yashakaga kumwica burundu nk'uko byagaragaraga. Ibyo byose bikimara kuba, abashinzwe umutekano we bahise baza birukanka, bahita bamubarara hejuru, baramurinda, baramufata, bamushyira hagati yabo ku buryo bongeye kurasa aribo barasa. Ahangaha Trump nigeze agaragaza igihunga, yahise ababwira ati: "Mureke ntunganye inkweto zanjye." Abandi bati: "Nyakubahwa, ngwino tugende tukurinde, tugukure muri bino byago by'aka kanya." Trump bakimara kumushyira hagati yahise areba imbaga nyamwinshi, azamura ikiganza, avuga mu ijambo riranguruye ati: "USA, USA." Abaturage bahagurutse bamuha amashyi, bishimira kubona ukuntu yabyitwayemo, ko atigeze agaragaza intege nkeya. Ibi ngibi bisobanuye iki kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Kubona umuperezida araswa, aho kugira ngo ahungabane, ahubwo akagumya kwereka abaturage yuko ikintu aharanira ari ukugira ngo USA imere neza. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aya matora ari guhaka iki? Bidatinze ikigo gishinzwe umutekano wihariye, United States Secret Service, cyasohoye raporo ivuga ngo mu kwiyamamaza kwa Trump mu ijoro ryakeye yo ku itariki 13 z'ukwezi kwa karindwi, ahagana saa 12 z'umugoroba, habayeho kurasa Perezida Donald Trump amasasu ageze muri atatu, rimwe aba ryo rimukomeretsa. Trump yajyanwe byihutirwa kwitabwaho ku bitaro, ubu ngubu ameze neza. Kandi icyo twatangaza ni uko wari wagambiriye kumurasa kumwica ubu ngubu yishwe. Ubu ngubu Trump ameze neza cyane kandi nta kindi kibazo afite. Reka nanjye mbashimire mwebwe mwanteze amatwi kuri mu Kwiza Entertainment Group. Njye wakomeje kubana nawe ndi Kwizera Elize. Hagize ikindi kiza guhinduka kuri ibi ngibi naza kubikumenyesha. Kora subscribe kugira ngo niza kugira icyo nshyiraho kindi uze kize kukugeraho byoroshye. Ndabakunda cyane kandi ndabashimiye cyane.